kuri pe ni bigagara umuntu wese ubundi abandi hanze se barabye mpari nkare ubu ngewe ni papa yirwa sema muhi uwo muntu muri kumwe n'indera ninde nawe cyangwa uri kumwe n'umugabo byibuze suri birigeti byibuze se uri makuza tujya twumva hano mu Rwanda wa mama ifite imiturirwa muri abo bose ubende Awa musimbura ariko burariko nkubwire nge buri ubushatsi twabiganiraho nge ndu mukire ntubizi se nibyo waruje ngo tuganire reka da burete ndaje nakubwira burete wowe eh burete nge urabizi ukumva nge ndu musirimu ntubizi se ndabizi nyine ngo abasiri wawe yewe nta nubwo twabasitse eh ariko buriya mu maganga ntinde mu magambo Yena nje kugusaba nyine niba byakunda ko twari ukuntu kwiyeranja nyine nk'abantu bakuru. Yeranja se kwiyeranja gute? Eh? Kwiyeranja gute? Bura rero urabona. Akuri mwiza pe. No uri mwiza. Ndabizi. Umugabo wanjye urabimbwira. Amanywa nijoro. Ariko uya ko ntanze ate koko. Nyine nuko. Hanyuma yena kubeshya nyine tutanatinze amagambo. Nje kugusaba niba bya ryamana nyine bundi rizika amafaranga nyafite jewe tuka tukaryamana ha reka bisa cyo bitwaye jeretse papa hirwe wenyine wowe shwe nese burarandushi arandushi kise byinshi byinshi akurusha kunkunda arambereye mbere eh na njye na nakubere ariko umva reka weka kugira rero burankubize ibyo ngiye ifite amafaranga ubu byemeye nata ngo bihumbi ibyo Ibyo se nkani yose. Eh. Eh. Kandi hasemye. Uba nkubwire ne. Tubikoze rimwe. Yago yari. Ni rimwe ryo nyine. Rimwe gusa. Ni iki cyo yakoze b'Imana afite akazi pe? Nta kazi se ka wabatumeye ni. Ugusengera abantu nkamwe. Nkatwe se twabaye iki? None se mu buzima busanzwe umeze neza. Ngemba nje kugusura nkuzana ya makuru mazima warangiza ngo ngunga abakoze abakozi b'Imana. Abakozi b'Imana se wabahaye akazi ko kuza kudu. Nta urwaye nta ugize uta makuru se warunzaniye nayahe nari nkuzaniye amakuru yuko twagira na business tugakora naho ukaba umuntu muzima ukava muri ubwo busazi bwawe none nsanze ukiri muri Yesu ashimwe ashimwe iki ni iki cy'umushima uwa Yesu wawe uhoramo ngo mugeni ngwingo wa Kristo ngo iki ni iki ni iki cyagukoreye kigaragaza uwa Yesu ashimwe Yesu bintu yankoreye byonyine nuko uwa yaremeye akaza mwisi kumfira kubera ibyaha byanjye kugira ngo ntarimbuka ahubwo mbone ubugingo buhoraho ibyo ngibyo nibyo bituma mushima ugira ute bituma mushima ibyo azitwa kumushima urabana ari wabikoze ntabwo nzamuvaho rwose ubwo umuntu ari ho nuko arya akarya neza akaryama ibindi se ni ibicyuhuka rero iyo wizeye Kristo ukanamwemera ugira amahoro mu mutima ngo mubanze mushaka kugira ngo ntabwo numva nyuzwe n'ubuntu bwayo nandi mbimubwira nti yabyumva none rero icyaba cyiza wahinduka icyambe cyose ataga amahoro cyo ni cyambe cyo kora umuntu wabwira ngo mpinduke byemere ni Bill Gates muri ba bantu bakomeye byibura mu ba president akaza kambira ati hinduka ngo nahinduka rese ubwo mwe muri kuvugira ngo mpinduke cyambe n'amafaranga arashira arashira se kandi akorerwa arakorera arashira nyine amafaranga ntiyazana Yesu ari kwisoza amafaranga kandi nubwo yigira gucyo kose uzaba umukozi w'Imana wowe uzakorera Imana kandi uzakora Imana ivumbi ritumuke uzayikorera byange bikundi naho waca mu bibi ukagera aho kaya no munda yisi zagukura uzakorera Imana simenye imenye impamvu uzakorera Imana arya Imana isige gusura isige gusura kintu cya mbere wabonye imbwa ziri kukwirukanka Sisi cyambere ari kugiye kora umuntu araje arazikubise arangije kwambika nzoro ari wambaye kwambika inde Icyo ni kigaragaza ko uzakorera Imana uzakorera Imana ikindi kintu ugiye kugwa mu gogo ugiye kugwa mu gogo ni umuntu araje gufasha ukuboko
ntabwo mu rwago aheta kugira ngo hinduka ntabikubwiye ah izoza zinkubwiye ntabwo azirose inzoze Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Rero ushatse bakorera imana bigishoboka kwiza kugira neza uzava mu muntu ufasha abantu azagaburira impfubyi mbese uzakora byinshi uzafasha abarwayi abakene oya kandi gute se ngenda kumwishyuza reka umugore mwiza nkawe sa wamwishyuza ni hano se cyatujye mu cyumba hano hano ni hanze turajya mu nzu Delphine nawe nagiye kubona mbona Imana yakunumye nawe nange ngo nubwo wasuje ujye suzugurika abaye mu byinshi atajya bemera ko kore Imana ariko izakugira neza kandi izakugeza kure amen rero kintu cya mbere Imana yambwiye ngo ujye ubwira abantu ko inzira y'umusaraba babwire inzira y'umusaraba babwire ibyo kujya mu ijuru babwire ko Yesu agira neza muri yose arimo byose kuko nungwa ngo yakugire neza ntagira kugira neza ikintu cya mbere mu byo uvuga ntahira kugeza iyo ni ntangiro rero biragusaba kugira ngo ubwize abantu kuri wabwire ko Yesu ari umwami n'umukiza kandi ari inzira y'ukuri n'ubugingo Je ne sais pas si tu es là.